bishatse kuvuga ngo societe y'abantu badakijijwe ntabwo ishaka abantu babeshye abantu bafite ibinyoma na societe y'abarokore ntabwo ishaka abantu bafite ikinyoma twavutse kuturi abana benshi 13 ku bagore batandatu abo batandatu nibo shobora kuba nzi ubwo sinkiza mu budata yazanaga umunsi umwe tugafata umwanzuro nk'abana ko bidakwiriye tubona ari ibintu bimaze kuba birebire tukabirukana papa na mama baramaze gutandukana papa yafashe inote afata inote ebyiri zijana ijana azikubita hasi mu maso yanjye no mu maso ya mama aravuga ngo aya mafaranga azavemo minerivare azavemo kayi azavemo buri kintu cyose gikenerwa ati kandi ntimuzongere kugira andi mafaranga mumbaze mama rero yaje gukora ibintu byo kugira ngo dushake ko tubaho aza gucuruza inzoga nyuma yo gucuruza inzoga aza no gucuruza urumogi urumva nagombaga niba nabeshye ko nagiye kuzimu nagombaga guhimba ibintu uburyo nagiyeyo nkisanisha neza nk'umuntu uvuye kuzimu neza nkabishyira mu buryo kugira ngo ikinyoma cyanjye kibashe gufata mubwira ko rero tugeze ku irimbi kuri iryo rimbi umukobwa ngagahamagara umuntu waruhari hanyuma agakubita kumva imvi kasama nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye havari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp murakoze amazina yanjye nitwa Claude Sibomana ando mukozi w'Imana nkundi Imana ndo mu Kristo ndakishijwe Imana duhana umugisha Claude mu papa cyangwa cyari umusore ndo mu papa ndubatse mfite umugore n'abana babiri Imana duhana umugisha okay reka tuwumanye noneho uducire mu nzira y'ubuhamya bwawe reka tuguhe umwanya murakoze murakoze Sezerano TV kuba muduhaye umwanya kugira ngo tuvuge ibintu bishobora guhindura abantu nanashishikariza abantu gukora subscribe ni no gushyigikira umurimo w'Imana muri rusange kugira ngo tubashe guhugurana muri uru rugendo uru rugendo ntabwo ari ibintu umuntu wese yamenyera kuko ubuzima bwo mu mwuka cyangwa se ahantu isigeze mu buryo bwo mu mwuka igizwe n'ibice bitatu hari icyabanje cyo bitaga igitondo cy'isi hari cyageze cyitwa amanywa y'isi hanyuma aho tugeze rero tugeze ku mugoroba w'isi so umugoroba w'isi rero biradusaba gukora nyine nk'abantu basiganwa kuko umugoroba nyine ubanzirizwa no kwira bugacya hanyuma rero Yesu mbibutse yuko igihe cyo kuziraho ni muri iki gihe cy'umugoroba kandi Yesu adusezeranije uko azaza nk'umujura so rero ngira ngo nshishikariza abantu gukurikirana ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe guhinduka rwose amazina yanjye nayavuze ni Sibomana Claude ndumugabo mfite aya mugore n'abana babiri nari nabivuze nshimira Imana yuko yambashishije nifuje ko tuvuga ko mbasangiza ku buhamya ariko burimo n'inyigisho we nanciye muri introduction ubuzima bwanjye ko uwo ndiwe bundi mvukirwa magana mu karere ka Rwamagana twavutse kuturi abana benshi 13 ku bagore batandatu abo batandatu nibo shobora kuba nzi ubwo sinkiza mu budata yazanaga umunsi umwe tugafata umwanzuro nk'abana ko bidakwiriye tubona ari ibintu bimaze kuba birebire tukabirukana so ibyo rero byatumye nyine tubaho mu buzima tudashaka tutishimira kubera kurumva abagore benshi abana benshi so byatumye rero nyine tubaho muri ubwo buzima ariko by'umwe hariko njyewe data yageze aho igihe aranyanga ariko nyirizina icyo yanshinjaga
yanshinjaga yuko ngo ntabwo ndi yanshinjaga ko ndi mubi kuko twavukanaga turi bashi turabana babiri kuri papa na mama njyewe na mushiki wanje so rero navuga ko ndi nk'ibyago kuko nagize ibyago mushiki wanje avuga ari mwiza cyane bituma rero papa afata decision yo kuvuga ngo ntabwo nabyara abantu babiri umwe abe mwiza undawe mubi ariko sinzi niba bakurikirana isezerano TV ndi mubi koko nk'uko papa bivugaga ariko ndashimira Imana ko umubyeyi ashobora kunyanga ariko ijuru ryo rikanyemera ndashimira Imana yuko rero nubwo umubyeyi ashobora kuba yaraciye mu bihe byo kunyanga ariko ndashimira Imana yuko ijuru ryageze igihe rikanyemera Imana ihimbazwe icyo gihe rero ndagitambutsemo nkicamo icyo gihe data amaze kunyanga nageze igihe dushinga urubanza rwo kugira ngo data nyemere tujya mu buyobozi tujya habagaho bita abaguru aba burgomestri burgomestri urubanza yaciye yaravuze ngo nkurikije uburyo uyu mwana ari fotokopi n'uyu mubyeyi nta rundi rubanza nkeneye nshiye urubanza yuko uyu mwana isari uyu nguyu namwemere turagenda tugeze mu rugo ubwo papa na mama baramaze gutandukana papa yafashe inote afata inote ebyiri z'ijana ijana azikubita hasi mu maso yanjye no mu maso ya mama aravuga ngo aya mafaranga azavemo minerivare azavemo kayi azavemo buri kintu cyose gikenerwa ati kandi ntimuzongere kugira andi mafaranga mumbaze so byari ibintu bikomeye tubaho mu buzima bwo gustragoringa mama akora ibishoboka byose kugira ngo tubeho birumvikana mama rero yaje gukora ibintu byo kugira ngo dushake ko tubaho aza gucuruza inzoga nyuma yo gucuruza inzoga aza no gucuruza urumogi iyo business rero yo gucuruza urumogi nari ndi mutoya twarabikuraga ariko nyine ntabwo nari nzi cyajyaga mbere kuko ndabyibuka yuko ajyaga nyambika ikote yashyizemo urumogi yamara kunyambika ikote akaba afite ahantu agomba kuntuma ho nyine urwo urumogi rwagombaga kujya nagiraga yo rero aho abo bantu bagombaga kurufata cyangwa se kururangura bakankura mikote bakakuramo urumogi hanyuma ikote bakarinsubiza nkagaruka mu rugo ibwo ni introduction y'uburyo nabayeho hasi ariko icyo si cyo ngambiriye ahubwo icyo ngambiriye kuvuga ndashaka kubabwira ubuhamya bw'uko nabaswe n'ikintu bita ikinyoma ntabwo mfite ubuhamya bw'uko wenda nakoze ibyaha byinshi byo gusambana kunywa inzoga se oya ntabwo nagiriye ubuntu nkizwe ibyo bintu ntarabicamo ariko hari ikintu kimwe cyari cyarambase ni narabaswe n'ikintu cy'ikinyoma icyaha cyose cyarakubase gishobora kukugiraho ububasha kikakugiraho ingaruka nini cyane ntabwo nari nzi ko ikinyoma gishobora kukugiraho ububasha nk'ubwo cyangizeho naje rero ku gihe kimwe kugenda nda kera mu cyaro twabyitaga ngo nukuzerera nza kugenda umunsi wa mbere umunsi wa kabiri ntaragaruka kubera ko nari nzi ko mama rero agira uburakare igihe kimwe ngarutse rero mpimba ikintu gishobora gutuma mama atangirira umujinya nkubita ko nari maze iminsi igera muri ibiri ntaza mu rugo ariko urumva nari ndi umunyakinyuma wujuje ibyangombwa ndabyibuka najyaga tugenda n'abana tukajya gukina umupira nk'ahantu kure tukaza twatinze hanyuma igihe twahagarukaga rero buri wese aho dutandukanire kugira ngo buri mwana wese agende ajye iwabo mu rugo nkabashyira hamwe nkababwira ati buri wese ndagira ngo muhimbire ikinyoma kugira ngo bataza kumukubita ati kandi ikinyoma ndi bwahimbe ni cyiza kubyara umusaruro buri wese araza kunyishyura ijana nkahera ku wa mbere nkamubwira ati wowe uze kuvuga gutya hanyuma ubwo uw'ikinyoma cyakoze byanga byakunda narabimenyaga kwiba atamukubitaga narabimenyaga hanyuma rero twahura akaba yafite ijana ryakagomba kurima hanyuma rero igihe umwana n'umubyeyi babaga basabanye yaramubwiraga ati burya nubwo cya gihe utankubise nakubwiye gutya ariko kanaka niwe wari wampimba ikinyoma bituma rero nkura muri sosiyete nzwi nabi kubera ikinyoma ariko ndashimira Imana ko yampaye agakiza ku buntu icyo gihe rero naje kubeshya mu rugo mbabwira ko mvuye ikuzimu ni ibintu byaje gutyo mbikubita aho ngaho binjemo gutyo numva ko ari ibintu bishobora gutuma mama atankubita cyangwa ngo ndakarire mubeshya ko
mvuye kuzimu ndagira ngo abantu baze gukurikira ibyo nebeshye n'ibyaje kumbaho nyuma biraza kugira nisano niyo mpamvu ikinyuma gikurikirana umuntu kandi impamvu uvuga yuko ikinyuma gikurikirana umuntu nuko ururimi iyo rwatuye ikintu kiba gishobora kubaho so rero ururimi natuje mvuga ikinyoma byagombaga kunkurikirana mbibutse ko satani intwara kwicisha ni intwaro wizaniye akwicisha inkota wizaniye nta kindi kintu iyo ubadukanye inkota y'ikinyoma satani akwicisha ikinyoma iyo ubadukanye inkota y'ubusambanyi satani akwicisha ubusambanyi inkota wizaniye satani yaheraho akwica ubwo rero icyo kinyoma nyine nari mbadukanye satani yagombaga kucyuriraho ariko ndashimira imana kuko imana igirinda umuntu ataruka ari umunyamafaranga karinda umuntu ataruka ari umufite uburanga ahubwo imana igirinda umuntu kubw'iki mushakamo kubw'icyo kubw'umugambi wayo mufitemo rero nabeshye gutya rero nabwiye mama ndamubwira ngo nahuye n'umukobwa donc namushushanyirije nk'umukobwa ushobora kuba uteye nk'igini cyangwa se daimoni kugira ngo yumve neza ko ibintu mubwira biri seriye kugira ngo abashe kubiha agaciro urumva nagombaga niba nabeshye ko nagiye kuzimu nagombaga guhimba ibintu uburyo nagiyeyo nkisanisha neza nk'umuntu uvuye kuzimu neza nkabishyira mu buryo kugira ngo ikinyoma cyanjye kibashe gufata so rero mama namubwiye ko nahuye n'umukobwa umukobwa ufite envelope akansaba ko namutwaza envelope iyo envelope namutwaje amubwira ko yaje kuntwara ubwenge bituma ngenda ahantu harihare mu gihe gitoya ariko yari yantwaye ubwenge turagenda amubwira ko twaciye ahantu ku kiliziya Rwamagana abahazi barahazi hepfo y'ikiliziya hari irimbi amubwira ko twaciye ku irimbi abantu bazi Rwamagana baza ahantu bita kwa Karangara amubwira ko twageze kwa Karangara tugaca ku irimbi amubwira ko rero tugeze ku irimbi twahasanze undi muntu wari udutegereje ku irimbi hanyuma kuri iryo rimbi umukobwa ngagahamagara umuntu waruhari hanyuma agakubita kumva imvi kasama hanyuma ngo nkahita mbona escalier zimanuka hepfo ngo nibwo nahereye ko nirukanka mubwira ko ngo nirukanse bakanyirukankana mubwira ko ngo banyirukankanye ijoro rya mbere n'ijoro rya kabiri kuko urumva nasanishaga no kugira ngo mpimbe iminsi ihwanye neza n'iminsi namaze muri uko kuzerera kwanjye hanyuma rero ariko mama ntiyabyumva neza kuko hari ahantu mama yajya agashyira inkoni yo kunkubita yebaga nakerereye cyangwa se nazerereye iyo nkoni rero ahantu yari yashyiraga mu nguni iyo nayibonaga namenyaga yuko ari bwankubite byanga byakunda iyo nkoni nayibeshaga amaso nkabona iri mu nguni nkahimba ikinyoma ndiseriye kugira ngo inkoni ndebe ko yayikura mu nguni nibura akayisohora hanze nkaba ndakotse gukubitwa icyo gihe rero mama numva ntari kubyemera neza noneho mpimba ibimenyetso nk'ibyo umuntu uvuye kuzimu wabaye atake wabaye wafashwe n'abadayimoni nkaba nkitengurisha nkahinda umushyitsi nkatengurwa hanyuma nkavuga ibintu byinshi bitandukanye bigaragaza yuko nyine mvuye kuzimu icyo gihe rero mushiki wanjye yaje kubwira mama arambwira ati rero mama uyu mwana ntumukubiti ati kuko urabona ko yahindutse ibyo akubwira bishobora kuba ari byo ashobora kuba abadayimoni bamushyizemo ibindi myuka so nuko ariko mama yanga kuva kwizima stira arashaka mbona afite gahunda yo kunkubita mbonye bikomeje nibwo natangiye kumubwira noneho nisanisha noneho nk'idayimoni nkajya mubwira ati ndikumva ibintu bikubita ingoma hanze ndikumva andi majwi hanze mbega nisanisha neza n'umuntu wagiye kuzima finali mbona mama inkoni arayiciye ayijugunye hanze mbona kunkubita nta kintu bise ariko kugira ngo atasa kwisura akongera akankubita ndakomeza nigira neza nk'umuntu wavuye kuzima tugenda byibuka mama yagiye gushaka abantu yari umukatolika ashaka abantu basenganaga ba karismatike abantu bose basenganaga bari bafite uburyo muri katolika bazana amashapure baransengera ariko nkomeza gutsimbarara kugira ngo nigire neza nk'umuntu wavuye kuzima ndabyuka nabibeshye umunsi wa mbere mbeshye umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu nari namaze neza kwisanisha neza ku buryo byageze aho kugira ngo nigarure ngo nihindura umuntu muzima none utavuye kuzima numva biranze bya bintu nabeshyaga yuko ndi kumva amajwi hanze noneho nkabyumva ndi muzima ndi muzima noneho hatari ukubeshya byajya bigera nijoro nkumvaho ko amajwi nkumva ibintu bikubita ingoma urumva ibintu byatangiye ari ukubeshya ariko noneho bihindutse nk'ibintu nyabyo noneho nkajya numva ya majwi bitari ikinyuma noneho
urumva rero nta kuri nari kubigenza no ikinyume naragihimbye nuko ibintu birankomerana ibintu bimaze kunkomerana baransengera mama hamagara abanyamasengesho nari nturanye n'itorero ADPR baransengera bigenda bishira gahoro ubwo buzima rero bw'ikinyoma bisa nk'ibirangira imyaka ica hari myinshi imyaka yaciye hari myinshi numva ibyabaye 2004-2006 nibwo noneho natangiye guhura n'urugamba rw'ikinyoma noneho nyirizana nigeze kubeshya ndabyibuka byari nko mu masaha y'igitondo icyo gihe narimvuye ku ishuri ariko batwirukanye hanyuma dutaha rero igihe kitageze nari ndi kumwe n'abandi bantu batwirukananye tugeze ahantu i Rwamagana ni hoteli bita Deleva hasohotsemo umukobwa urumva iyo myaka 2006 ni kera yari yambaye imyambarire iyo bitaga ngo ni mukondauti umwenda w'imbere wose uri hanze agasengeri ko kari hejuru urumva ntago ari ibintu by'abantu bari bamenyereye abantu bari bashungereye noneho mu ntara hatari mu mujyi wa Kigali nibura ngo tuvuge yuko ari iby'abanyamujyi byari ibintu by'abantu bakiri mu cyaro ubona mbega abantu bashungereye asohokamo rero afite ivarisi ndende kuri urwo mapine bigaragara ko ari nk'umuntu warimo hoteli asohotse yambaye inkweto ndende kera bajyaga batubwira ngo umuntu w'igini ngo yambara inkweto ndende amaso ye ngo aba yikaraga ngo bigatuma aho yambaye fime rero umuntu we yarabifite yambaye inkweto ndende yambaye fime ku buryo bitatuma agumure mu maso anturanye mu bandi bana ntungurutwa cyarangije arandembuza maze kumpamagara ndaza ariko nkimugera imbere mutima urandya ntekereza ku kinyuma nigeze kubeshya nabeshye ko nagiye kuzima umutima hita kubita utusha kuri icyo kinyoma nigeze kuvuga noneho mbona ibyo nabeshye bishobora kuba bigiye kuba live noneho bitari ikinyoma icyo gihe umutima arandiye akuramo amafaranga inote ebyiri z'ijanijana ubwo ni 200 arambwira ngo ushobora kuntwaza nkaguhaye inote izi note ebyiri urumva kuri kiriya gihe note amafaranga 200 yari amafaranga menshi ku bana bari bakeneye kugira kuba bakigurira imyenda batabisabye iwabo nko muri weekend cyangwa se yavuye ku ishuri yafataga 200 avagamo igishoro cyo kurangura amandazi umuntu akayatembereza n'umugoroba 200 no vaye rukungukaga 50 so iyi 50 yagwira ukaba utabwira iwanyu ngo mungurire ipantaro mungurire urukweto gutyo bikaba byagufasha kwiteza imbere cyangwa se uri no ku ishuri ukaba wanakigurira akantu utarinze gusabiriza so natekereje kuri icyo kintu 200 ndiyafata ariko umutima ugenda undya turagenda tugeze mu hantu bita muri arete niho hari ama express yagombaga gutega azina i Kigali nabonaga meza nk'umuntu ushaka gutega uzina i Kigali ashaka kunyinjiza hantu muri alimentation ariko umutima urandya ivarisi ndamubwira ati ntabwo ndi ngahangaha wihangane ntabwo ndi ngahangaha muhivarisi mbona amafaranga ntashaka kuyama ndayireka ndagenda ariko nubwo nagiye ntekereza ku bintu bibaye nsubiza filimi inyuma numva mutima urandiye iyo ni inshuro ya mbere inshuro ya kabiri cyari ikindi gihe nka nyuma nanone yandi mezi 6 icyo gihe nabwo nari mvuye ku ishuri ngeze ahantu kuri Dodani Rwamagana hano barahazi hafi na gare ya Rwamagana nagiye kubona mbona igare riraje ririho inanasi imbuto nyinshi zitandukanye mbona araje mparitse iruhande arandi mbuza ndaza arambwira ngo bite wa mwana we ndamubwira ati ni byiza ati vuye he no ati mvuye kwiga arambwira ngo mfite gahunda yo kujyana kwiga handi hantu ndamubwira ati ushaka kujyana handi hantu hehe ko ngi aho mva kwiga ndahazi naho ngi ndahazi arambwira ati wemeye gusukicara kuri iri gare ushobora kubona kuri ibi bintu byose arambwira ati ndetse ntabwo bisaba ngo uryicareho ngo nkutware wowe gusa ni ugufata ikibuno cyawe ukicara ku igare njyewe igare ndahita nditwara igare ndahita nditwara hanyuma ujye mujyane nabwo umutima uhita undya nkubita amaso ku kintu nigeze kubeshya nufa umutima urandya nibwo nabonye ko ibintu noneho nabeshye bishobora kongeraho ingaruka
cyugi nibwo natangiye kumva nshatse gusenga cyugi nibwo natangiye kumva nshatse gukizwa kuko nabonaga ibintu bitangiye kumbaho bishobora kuzanjyana mu yindi sitari nziza ndashimira imana ariko cyugi yakindengeje byaje gutambuka igihe kiba kirekire menya imana ndashimira imana ko yampaye agakiza nshuti yanjye unkurikiye kuri iki Isezerano TV ndagira ngo nkubwire ngo ikinyoma gishobora kugira ingaruka mu buryo spirituel mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bw'umubiri ndabyibuka njya gushaka madame njya gushaka umugore nasenze imana mbwira imana ngo ndashaka umugore ufite ukuri ndashaka umugore ufite ukuri nicyo cyifuzo cy'inzira ifite imbere y'imana kuko nari maze kubona yuko umuntu udafite ukuri yaba ari mu isi ntakenewe yaba ari no mu ijuru ntabwo akenewe icyo gihe rero ndashimira imana ko yampaye umuntu ufite ukuri umugore wanjye yamubwiye ngo uri hehe yambwiye ngo ndi Remera aba ari Remera yamubwiye ngo ndi Nyabugogo aba ari Nyabugogo impamvu nabwiye imana ngo ndashaka umuntu ufite ukuri nuko narinzi ibyambayeho nza agaciro k'ikinyoma n'ingaruka z'ikinyoma rero niba nkurikira ndagira ngo nkubwire ngo girageza mu byuvuga ugira ukuri kuko ikinyoma kirica bibiliya iravuga ngo muzamenye ukuri kandi ukuri niko kuzaba batora amatorero menshi hanze hagishwe n'ikinyoma ingo nyinshi hanze ahanga hazishwe n'ikinyoma abantu benshi barapfuye bishwe n'ikinyoma nigeze kubona imboni ibintu umuntu agafata muhanuzi agashyira mu modoka bakagenda nk'ahantu mu butayu bagera mu butayu bakagenda bakicara bagasenga baba bakivuga ngo mwami Yesu muhanuzi akaba ahantu ibintu byinshi cyane yarangiza ati Imana iratwumvishe muze twisubire twitahire nyamara ntabwo Imana ari radio ushobora gufata ngo wongeze volume ngo hanyuma ivuge ngo hanyuma nushaka wongere uyigabanye ngo hanyuma iceceke Imana ivuga mu gihe ishaki kandi igakorera mu gihe ishakiye sinzi impamvu abantu bitaye yuko Imana ibabwira Imana ishobora gukora yavuze inashobora gukora itavuze so rero ndagira ngo mbwire abantu ngo igikomeye si ukuvuga ahubwo igikomeye nuko Imana ikora rero ibyo abantu babifatiwemo cyane niho abahanuzi b'ibinyoma buririra niho abantu usanga abantu barajya mu rusengero ngo Imana ngo ntiyamvugishije ugasanga abantu bavuye mu macaci so ikinyoma cyafashe indi ntera ndagira ngo mbwire abantu bakurikiranye Isezerano TV yuko ikinyoma gishobora kukwica ugapfa ikinyoma gishobora kukwica ugapfa ushobora kudapfa ngo abantu bagushyingure upfe ugende bakujyanire soro n'andi ariko ugapfa uhagaze mu buryo bwo mu mwuka so rero ndagira ngo mbwire abantu ko mugira ukuri mu byo muvuga mutekereza ahantu hose mugira ukuri so ndashimira Imana rero icyo gihe rero ndi muri ibyo ngibyo ngina nari ntarakizwa ariko nyuma naje gukizwa wenda nababwira ko nakijijweho gatoya icyo gihe muri ubwo buzima mama acuruza urumogi n'inzoga urumva nari nkiri umunyeshuri ngeze mu wa kabiri secondaire niganaga n'umwana ariko si yari pasiteri uwo mwana se rero ari pasiteri yaje kujya anyibandaho cyane yanganiriza ambwira ibintu by'Imana kuko icyo gihe ngewe isi nari mbayemo yari isi kuririmba nari nshinzwe ibintu by'amaspectacle mu kigo hano nigaga nari nshinzwe itsinda ry'abakomedie urumva nari umuntu isi yatwaye rero akajya anyibandaho cyane akanganiriza noneho ndabyibuka yajyaga nyinginga cyane ngo tujye iwabo dutahane iwabo tugasangira iyo twagiraga rero iwabo kubera ko se yari umupasiteri najyaga mbona ukuntu barya basenze akantu kose bagakora basenze nkumva ni byiza ariko nkabura imbaraga zo kugira ngo nanjye enjoying ibyo bintu mbyinjiremo neza so rero yaje gusa nkundusha imbaraga antwara mu rusengero yari perezida wa korari ahantu yasengeraga ari perezida wa korari anyivita kuza ngo nanjye nzaze muri korari icyo gihe nagiyeyo mbona ni byiza ntangira kujya nsenga ndetse ansabira no kuba najya muri korari njya muri korari ariko nka balansinga isi iyo nari mbayemo y'amaspectacle kuririmba kubyina nka balansinga no kuririmbira imana nkura danse nkabona ibintu by'imana biraryoshye birimo umunyenga so rero we akagira ngo uko nagize mu nzu y'imana narahindutse
ariko urumva mu rugo bacuruzaga inzoga ntabwo nazaga ku ishuri ntasomyeho sinigeze nyiguriye ariko urumva mu rugo twazikoraga nayinywaga ntayiguze so rero igihe kimwe ndabyibuka turi mu ishuri kuko twariganaga tukanicarana ari nawe umbwiriza ubutumwa ndamushimira imana muhumereza umugisha yitwa Roni imana naje noneho ku ishuri nasomyeho tugeze mu ishuri rero nk'akazuba ka saa yine kamaze kuza umuyaga utangiye guhantura umubi ariko noneho mu w'inzoga wa mwana twicaranaga nambwirije ubutumwa azi ko nakijijwe yumva umubi aratangara cyane mu nsengero harimo abantu bageze mu nsengero ariko bakunze ibintu byo mu nsengero bakunda uburyo babwiriza bakunda uburyo batera haleluya bakunda uburyo baririmba ariko bakiri muri yasi ya kera bakiri muri yasi y'ubusambanyi bakiri muri yasi y'ubujura bakiri muri yasi nyine yo kwikundira ibyiza tugirange nuko nari meze nari ndi habiri kuguru kumwe kuri mwisi ukundi kuri mu nzu y'Imana kigira umwana byaramubabaje Aroni byaramubabaje cyane atekereza umwanya yatakaje wo kumbwiriza no kunjyana mu nzu y'Imana kandi uko nene naragezemo bakagira ngo ibintu byarahindutse byararangiye kumi ndakisomera ukayoga ikintu yambwiye yarambwiye ngo umwanya natakaje ntabwo nzongera kuwutakaza ngiye kuguhagarikisha muri korari mvuge yuko wananiranye yuko kinywa inzoga baguhagarike so nibwo natangiye guha agaciro k'ibyiza byo mu nzu y'Imana ntekereza ukuntu nimaze kumenyera korari ntekereza uburyo narimaze kwiyumvamo ibintu by'Imana binyoheye musaba imbabazi arambwira ati ungire imbabazi rya none ntuntange muri korari ntabwo nazongera gusoma ku nzoga aranga ari karanga arambwira ati uzaze kurepeta nzatanga ikibazo mvuge yuko ukinywa inzoga tugeze mu mwanya wa repetition turarepeta maze kurepeta azamura ikiganza aravuga ngo afite ikibazo ariko mucirisiri turebanye mucirisiri ndamwinginga ati bishatse kuvuga ati nyine mbabarira ntuntange ariko mwicirisiri ariko cyo bishatse kuvuga arangije ahita avuga ngo ahita abaza ngo ejo tuzambara iyi uniform ntabwo yahise ntanga yahise abaza avuga ngo ejo tuzambara iyi uniform numva mu mutima ndaruhutse numva nungiye mbonye amahoro nibwo nahise ntambwira mama nabwira ati rero nafashe umwanzuro wo kutazongera kunywa inzoga mama nabwo biramutungura kuba umwana yabaga mu rugo atagura inzoga akazimwira ubuntu agaba afashe umwanzuro wo kwiyireka nabwo biramutungura ntangira ubuzima bwo gukiza uwo munsi mbibutse yuko ubundi amahitamo y'umuntu yashobora kumukiza cyangwa ntashobora kumwica na bibiri iravuga ngo nimuhitamo neza muzabona ibyiza kandi umuntu wese uhisemo neza Imana ishyigikira amahitamo ye ariko iyo uhisemo nabi Imana irakureka kuko nicyo kintu cyonyine Imana itagiramo uruhare ni ukuvuga ngo amahitamo y'umuntu nicyo kintu cyonyine Imana idashobora kugusapotinga iyo uhisemo neza Imana isapotinga ibitekerezo bye byiza ariko wahitamo nabi Imana ikakwihorera so rero ubwo nafashe umwanzuro wo guhitamo neza ndeka inzoga ntangira ubuzima bwo gukizwa menya Imana gutyo ubundi umuntu ushima Imana rero ndashimira Imana ko aho ngeze nshobora kubwira abantu nkababwira ijambo ry'Imana nk'uko namwe muri muri kurikira kandi nkababwira kugira neza kw'Imana nabonye Imana nabonye ibyiza by'Imana mu gusenga nabonye neza y'Imana kuvongere mu rusengero nabonye tafauti nabonye ikinyuranyo cyo gusenga mbona n'ikinyuranyo cyo kuba mwisi so rero niba ukiri mwisi ukaba taramenye Imana ndagira ngo nkubwire ngo hindura fata icyemezo bitekereze neza iyi corona hari ibintu byinshi yigishije abantu uramutse ubitekereje ukareba corona uburyo yaje igahagarika insengero igahagarika imirimo myinshi itandukanye bigereranye n'uko imperuka ishobora kuza ndabyibuka bafata umwanzuro wo guhagarika ibikorwa byari kwa gatandatu buri bwaki tugasenga uwo munsi rero batumenyesha ko nta muntu winjira mu rusengero batumenyesha ko hano hose twe twinjiye muri lockdown rero n'imperuka nayo ni kizamera tuzabyuka mu gitondo bintu dusanga byahindutse usanga umwana wawe impanda yavuze yazamutse usanga ibintu mbese byahindutse iyi corona ikwigisha ibintu byinshi yuko ushobora gucya mu gitondo ukabona impanda yavuze ukabona umwana wawe ntimuri kumwe kuko ni nako bibiri ivuga ngo abantu ku rusyo bazaba bari gusya umwe azamuke undi asigare umubyeyi azaba ari konsa umwana nashiduka areba umwana yonsaga aramubuze we yazamutse umubyeyi yasigaye so rero nshuti y'Imana mukundwa ntekereza ko icyo dushaka cyangwa se icyo twakurikiye ku Mana si amafaranga icyo twakurikiranye ku Mana si ubutunzi
kuko ikintu twakurikiranye ku mana nyirizina ingingo nyamukuru ni kumuririmbya umwegeza kubiririmba aravanga isezerano rikuru dufite n'ubugingo niba warakurikira imana ushaka ubugingo imana ikuyirike ariko niba warakurikiranye imana ushaka amafaranga warakurikiye abahungu warakurikiye abakobwa sorry ushobora kutazabibona igihe gikwiriye ariko niba warinjiye mu nzu y'imana ushaka ubugingo buhoraho ndatekereza yuko neza ko imana izakwireka rero imana bahereza umugisha nshuti bakundwa ba Sezerano TV kandi mukomeze mugire umuhate wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro kuko niko bibirivuga ngo utejejwe ntagaza abona umwami imana imana duhana umugisha murakoze amen reka dusenge dushimire umwanya tubonye wo kugira ngo twongere tuvuge imana kuvuga imana neza nta kiguzi kuvuga imana neza bitera umugisha kandi bizanira umugisha ku muntu wese ufite gahunda yo kuvuga imana neza ndagira ngo dusengere umwami Yesu ndagushimiye ko twongiye kubona umwanya ku Isezerano TV ryo kuvuga imirimo yawe no gukora kwawe nsabire buri muntu wese wumva ubuhamya kugira ngo ahinduke nsabiye buri muntu wese ufite gahunda yabaswe n'ikinyoma ahinduke rwose ndagira ngo duhindure abandi uhindure urubyiruko rwabaswe n'ibiyobyabwenge uhindure urubyiruko rwabaswe n'ibinyoma uhindure urubyiruko rwabaswe n'ubusambanyi hanyuma ubahindure nabo bahindure abandi tugira u Rwanda rwiza twifuza rutarimo ibinyoma tugira u Rwanda rwiza twifuza rutarimo ubusambanyi tugire igihugu cyiza twifuza kirimo umugisha kitarimo umuvumo uturuka ku byaha urakoze kubyumvisha mu izina rya Yesu amen.